Tubahaye ikaze nanone abakunzi bacu bakurikira ikiganiro ibivugwa. Turagarutse. Uyu munsi turavuga ku bintu bitandukanye ariko twishimiye kongera kubana namwe. Murabona ikirere kimeze neza, akazuba katse, hanze harasa neza. Pajojo ndongenda gushuhuje. Kimeze neza Fanny. Yarishimwe kongera kubona. Uyu munsi fresh ufite. Thank you. By the way, you look so beautiful. Ariko nawe ntacyo baye ndakubona. Umeze neza today wampaye ahubwo. Fata neza gira akantu kuko ndabona ibintu ari sawa. Ikibazo cyawe ibintu byose ariko reka nkubwire harya ameze nk'abana bo muri quartier umusuhuza agita kugira ngo wambaye neza gumpijana. None umwaka wowe utangiye neza akagomba gutangira neza biragaragara. Kashi se wowe ufite kanje nazo ufite ndumva bitameze neza. Kashi ndazifite ntabwo nabihakana kashi ndazifite. Timiza kapiza hari. Mfite sensa uretse nkubwire kashi zose mfite. Mfite sensa mu mufuka. Mfite mu gasaka amashwa ko harimo nk'igihumbi. Kuri momo nawo menya hariho bibiri. Rato urumva ntafite amafaranga arahagije yo ngaye. Of course timiza kapiza ntiyaza yo. Muramumva pizza I mean muramumva Fanny n'igisambo. Ibivugwa aranyimye ibivugwa bitambuka kuri ibivugwa TV gatambuka no kuri imbuga ya Feza. Ikiganiro ibivugwa ni njyewe Fanny na Pajojo. Turabashuje cyane tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu nanone twizera ko mwese mumeze neza aho mwiriwe ibyo mwiriwemo imirimo irimo kugenda neza business ziratunganye ntago murwaye kandi iyo mwarwara mwakivuza bisigaye byoroshye mu Rwanda kwivuza mituweli ibirimo neza ariko nyine bya leta yongeje amafaranga y'ibintu byarama buriya munya bazajya bivuza cyane kurushaho ibivuza neza birenze ubushize ariko turabifuriza kugira amagara mazima ntago dushaka umurwara abantu babe bazima rwose abantu babazima batangira umwaka bameze neza ntabyo kurwara mu kubite musenga mushwanyaguza ibintu by'indwara bijye hirya kose pe. Uyu munsi rero ku mbuga hari ibivugwa harimo haravuga ibintu byinshi bitandukanye ariko uyu munsi reka twigarukire ku birimo kuvugwa mu banyamakuru mu itangazamakuru birashyushye abanyamakuru barimo barava hamwe bajya handi abandi barashyushye byose bimeze neza ibitangazamakuru abazi ariko hagati aho ngaho uri kubona ukuntu abanyamakuru bagenda batera imbere burangiye uyu munyamakuru akoze agakorera abantu yakorera leta yakorera ibitangazamakuru byigenga afite agashinga ikinyamakuru cye ubundi byahereye kuri Kensi ndavuga ati wenda hari n'abandi wenda babanje wenda ntazi ariko Kensi yubaka TV ahantu hose nawe ati kabisa anya Kensi buriya ne kera babaho ng'imfura mu maradiyo yigenga ngari radio 10 nibyo yatangiye kera amaradiyo agitangira kuza hatakiriho radio imwe rukumbi na televiziyo imwe rukumbi ariko nyine kuba ikinyamakuru ari cy'umunyamakuru bishobora kuba kuko byaratangiriye kuri Kenisi tumaze kujya abanyamakuru kuri Kenisi yabaye imfura ku bandi bagenzi be bituma abandi babishaka ntabwo tubizi batubwire ashobora kuba wenda hari uwundi tudafite amakuru washinze yaba ari Nyagahene ntago ari umunyamakuru uwa nani wa Contact FM yari umunyamakuru I don't think so Contact FM yes Contact FM yari umunyamakuru ariko batubwira abandi jewe wonze agenda tubamenya yuko yahitinze gakuwe n'umufana wa Gasogi ntabwo ari umufana wa Gasogi ibyo kare Gasogi urayizize iki ntacyo ngizize ariko ndi umureyo uri umureyo aha abareyo mwubahwe nge ntago mfana bareyo twobaho ntago mfana keretse cyo abareyo muri he hari kubuza Gasogi je kundokirita nabyigaho nkajya kubabira rwa Rutabura. Okay. Hanyuma rero bivugwa mu itangazamakuru hari abanyamakuru barimo gufungura ntago ari gufungura kuko bisanzwe bikorwa aho abanyamakuru barimo kuva ku kujya gukorera ibitangazamakuru bakajya ku bindi bitangazamakuru hano dufite Sam Karenzi wamaze gutangaza ko yavuye kuri Fine FM akaba agiye kuyobora ikindi gitangazamakuru ariko se barakivuze hari ntago arakivuga uyu Sam Karenzi abatamuzi yakoreye ibitangazamakuru byinshi Sam Karenzi yakoreye Radio Sahus aba n'umuyobozi wayo ariko yakoreye TV10 and Radio 10 muri sport yagiye akora ibitangazamakuru azwi cyane muri sport azwi cyane ubu ngubu yarari kuri Fine FM so niho yavuye yerekeza ariko Fine FM nawe yarahageze nta minsi myinshi yarahamaze kuko ndibuka ariko amaze igihe
urukiko kuko ni imyaka myinshi se buri ari imyaka 2 kuva bavuye muri mu rwa rukiko bakajya gushinga ari ngo urw'ubujurire ibintu byo muri siporo nabyo bujya biyamudushya twinshi noneho rero ni ubwo bashaka kubaho bagiye gushinga urw'ikirenga urukiko rw'ikirenga Samukarenzi turamwiteze rwose uko bizagenda mu rukiko rw'ikirenga Imana iguhire mu byo ugiyemo ariko kandi birahwihwiswa ku mbuga yuko ngo hari nabandi bagiye kuba bajyana na Samukarenzi cyane rwose witwa Lorenzo wavuye muri RBA Lorenzo yageze atangaza ko akurikiye Samukarenzi amakuru ari kuri imihanda biri kuvugwa ko bose bakora siporo cyangwa of course biri kuvugwa ko Lorenzo nawe yahise yerekezanya na Samukarenzi ibintu nk'ibi byo kugifa ku gitangazamakuru abanyamakuru bakava icyarimwe bakagenda ahandi icyarimwe byaherukaga kera abantu bava kuri bari abanyamakuru bava kuri radio 10 na TV10 bajya gushinga BFM bagendera rimwe ikipe yose ibi ntago byaherukaga kubaho aba rero nabo barasa nkaho ibyo bagiye gukora Fani uzese hari ikintu twirengagiza no mu Rwanda itangazamakuru ubundi umunyamakuru ahava akagera areba profit niba uri gukora igitangazamakuru kiguha umushahara tuvuge baguha 300 akazi cy'itangazamakuru kikakurokrita kikagukubira kabiri kikaguha contract nziza kikaguha ubwishingizi kikaguha ikintu cyose wenda n'amapublicité ariko aza conditions zo gukoreramo ziba nziza uko ndibuka cyera abantu bakora kuri radio 10 na TV10 bakoraga ngo nk'ama company umuntu akaba ari we ufite ikiganiro gikozwe n'ubu niko bikimeze ufite ikiganiro cyawe ukadiringa n'ama company ugafata percentage barwemeza mirimo tandukanye n'ahandi abatangira ubu ntago ariko bimeze kuko bagira abanyamakuru bakabahemba birako iyo byari byiza byabarwemeza mirimo ukazana ikiganiro cyawe wakora cyane gikunzwe ufite bashiramo amafaranga menshi nawe ugahita umukire ariko biragorana umukire percentage baguha ntabwo yakujya umukire Fani kandi kubonye ukire kufite ikiganiro nkakuri abasokimo wenda baba bakora ubonye ikiganiro ukabona abamamaza benshi abantu wazanaga ikiganiro ukaza uri company uje gukorana na radio na televiziyo hanyuma ukaba ari udiringa n'amasoko hanyuma ugafata amapercentage uko byaba biri kose baba urimo kwinjiza birusi byo kwicara ukwezi kugashaka guhemba amafaranga adahinduka kandi atari menshi ariko naho tekereza ko ushobora gukora iki kiganiro ukaba wamara amezi 2-3 utarabona abamamaza ariko ku kwezi kwa 4 ukayabonera icyarimwe utababonye ntacyo bitwaye urayabura bashaka ujya kubashaka abanyamakuru rero barimo barava aho bakoreraga bagana ahandi ariko buriya ni intambwe nziza wenda irimo guterwa ni iterambere no kuzamuka no gutera imbere kimwe nuko bashaka no kuva mu itangazamakuru bakajya gukora ibindi bakerekeza mu mirimo uyu munsi tukaba aribo tujya gusaba ayo mapublicité barashinze amakampani yinjiza cyane basigaye hari n'uwitwa Denise Mbabazi Mpambara wakoraga 10 yanditse avuga ko atakibarizwa kuri 10 maybe mu minsi iri imbere turabona yerekeje mu kindi gitangazamakuru cyangwa se yerekeje cyangwa nawe yashinze ikindi cyangwa tumubone kuri Yellow Paper nabyo tuyibona abanyamakuru cyangwa tumubone kuri Mama Urwa Gasabo TV televiziyo Mama Urwa Gasabo nawe yashinze yahageze uyu mwaka mushya uyu mwaka reka nkubwire uyu mwaka ujuje umwaka abanyamakuru Imana iri kutureba icyoroshye bagenzi bacu kuko urumva nimba uno mwaka abanyamakuru babiri bose bashinze igitangazamakuru umwe ashinze radio undi ashinze TV Oya nibyo aho nimbe n'intambwe ntago abanyamakuru bagomba kujya bahora hasi bahokora utuntu tabaho biga bakarangiza kwiga ntibajye gukora ibyo bize cyase bajya kubikora bakabikora bidafite aho bizabageza bakwiye gutera imbere abanyamakuru bakwiye gutera intambwe umushahara wiyongere bakaba abakire bagashinga ibyo bitangazamakuru bagakoresha abandi kuko bagatera intambwe imirimo abanyamakuru bakora ikwiye kubaho kandi rero ibingibi binajyane no kugira professionalisme mu itangazamakuru tuze kubona abanyamakuru bacu bajya ku rwego mpuzamahanga tuze kubona abanyamakuru bacu barimo gutsinda ibihembo mpuzamahanga hano mu Rwanda dufite ziriya competition za ARG na RGB buri mwaka bahemba abantu biracyari dukeya icya gihembo wagiye gukora inkuru ya investigation uyikora wenda amezi 6 ni kure ibintu byose hanyuma biracyagoranye ko wabikora biracyari ubu rero uko intambwe irimo guterwa mu itangazamakuru
iterwe hongerwamo ubumenyi, hongerwamo ubushobozi, hongerwamo ama opportunity. Leta nayo ize kureba itangazamakuru neza, irebe ikintu nyine ikintu yarikorera kimotiva abantu. Erega nk'ubu ariko itangazamakuru rigiye kugera ahantu heza. Dufite Medeko yaje ari umuti. Medeko igiye gukemura itangazamakuru. Medeko kabisa umunyamakuru azajya ashyiramo misanzu, ashoremo imari, ubundi mu myaka nk'itatu 5 10 gutyo umunyamakuru azaba afite ari umushoramari, afite ahabarizwa. Ahubwo reka tubisobanure n'umunyamakuru dukurikiye wenda waba utaragera muri Medeko. Ngende muri ba membre fondateur, niko babita membre fondateur, bayitangije Medeko. Tata uri muri Medeko waba warasigaye inyuma. Medeko rero intambwe nziza nje sindajyamo uyu munsi. Ntibwire urumva ntucikanwe, ntiburinde bwira muri na membre fondateur muri Medeko. So that's mean ko nahise biroroshye cyane ubu Medeko gutangirana n'uyu mwaka ibikorwa by'ishoramari bigiye gutangira. Mbega nyine ahubwo ntucikanwe muri Medeko. Umunyamakuru wese, nta munyamakuru uhejwe, buri munyamakuru aho bakagera yemerewe kuza muri Medeko gatanga imisanzu yawe, gufatanya n'abandi kubaka Medeko, ikigega cy'abanyamakuru. Hanyuma Fani, aho ngaho wenda dukomeze tujye ku kintu twari turi kuvuga kuri kire cy'abanyamakuru. Bamwe bava mu bitangazamakuru bakajya mu bindi bitewe n'amafaranga babahaye, cyane ko iki kintu kigezwe kuvugwaho abanyamakuru benshi bari gusezera ikigo cya leta cya RBA berekeza mu bigo byigenga. Bamwe bakaba bati no kubera umushahara bahembwa n'ikigo cya leta ntago uhagije. Kino cyumva ute? Imishahara yo muri RBA rero ntago nigeze nyikurikirana cyane ngo ndebe standard iriho, cyane ko at least bo nibura irahari kandi n'abakozi ba leta nibura bahabwa ibyo abandi bakozi ba leta bagenerwa. Ariko kuba nyine ubwo biterwa na ya capacity n'ubushobozi bwabonetse hanze. Niba igitangazamakuru hanze kigenga cyabashije guhemba abantu, ibyo ntago ari mu itangazamakuru gusa, n'ahandi hose bakoreraga company ukabona ahandi akazi gashobora kuguhemba neza kurushaho, ni ibintu bisanzwe. Umuntu arimuka akajya gukorera hanze. No mu itangazamakuru rero kuba abantu baravuye mu gitangazamakuru cya leta bakajya gukorera ibyigenga, nta gitangaza kirimo. Gitangaza kirimo biterwa nyine naho wisanzuye kandi aho wumva urimo. Aha icyo turi kureba itangazamakuru bavuga ko rikennye, yewe n'ibigo byigenga ntago ari bavuga niko bimeze, rirakennye. Ibigo byigenga nabyo ubu ngubu tugiye kubara tukavuga ati ibigo by'itangazamakuru bihemba neza, bigahembera ku gihe. Nimbarwa yadusaba ubushakashatsi, ntago tugiye kubyinjira nimbarwa uyu munsi. Icyakora abanyamakuru ndagira gusubiza aho ngaho, abanyamakuru batangiye kuba ari amakuru. Fani, ndagira ngo usubize neza, ntago usubije neza. Amakuru mfite ikintu ushaka ko umbwira unjanishiriza. Hano turi gusesengura tudasesereza. Ubyumva ute kuba ikigo cya leta nka RBA abanyamakuru barenga 5 bava aho ngaho bakajya mu bigo byigenga, ibigo byigenga bikabarukirita bikabakura aho ngaho bikabaha umushahara urenze uwo icyo kigo cyabahaga? Ese utekereza ko ibyo bigo birengeje ubushobozi ikigo cya leta cya RBA? Impamvu zituma umukozi avaho yakoraga akajya gukorera ahandi nago zishingiye cyane kuba ari leta cyangwa atari leta. Ni impamvu nyinshi zitandukanye. Shobora kuba ari kondisiyo ze cyangwa kondisiyo icyo kigo gikoreramo, zishobora kuba yahinduye umurimo. Benshi bagiye bagaragaza ubushobozi bukeya. Ikindi kandi buriya mu bigenga batanga amafaranga menshi, rega ntitubitindeho cyane. Si no mu itangazamakuru gusa, no mu bindi bigo bya leta usanga imishahara yo muri leta iri kuri standard idapfa guhinduka. Kugira ngo bajye kuzamura imishahara muri leta bigomba kunyura muri cabinet, bikanyura mu nteko, bikaba procedure nyinshi. Ariko muri private uyu munsi niba company yungutse, boss akavuga ati ngiye kongeza abakozi banjye umushahara, nta bindi bintu byinshi gutareba amabonasi iki. Ariko muri leta nyine bigenda gahoro gahoro bijyana n'ingengo y'imari. Urumva nyine nawe ni ibintu rero bisanzwe, nta kidasanzwe ko umukozi yava mu kigo cya leta akajya gukorera abigenga cyangwa akajya gutangira ibye. Ni ibintu biri no cyane. Uko niko Fana byimva, nawe hari uko byumva cyangwa se amakuru dukurikira hari uko byumva, cyangwa se hari igitekerezo ufite cyangwa inyunganizi watwandikira
muri comment ugakora share, ariko ibintu biragenda biba byiza kubera yuko ubundi byari abashoramari batari abatangazamakuru barimo bashoye imari hanyuma bangaje abanyamakuru, ariko ubu ngubu abanyamakuru bwabo barimo barashora imari bagakora itangazamakuru byabo. Niba abagenzi babo akazi bazajya bibuka uruho bagize, imvune bagize, babaha akazi, babafate neza, kondisiyo zibe nziza, bazivugurure, bo banazi uko ibintu bishobora gukorwa, abantu bagatwizera ko basaba karenzi n'abandi bari kumva bafite ibitangazamakuru bishyashya. N'ibivugwa TV turizera ko agiye guha abanyamakuru nk'abatanga akazi. Ibivugwa TV mukomeze kubikurikira kuri YouTube na imbuga ya Feza, kandi munadukurikira kuri ibivugwa.com website na feza.com cyane rwose. Hanyuma rero twakomeje tuvuye ku batangazamakuru n'ibinyamakuru byabo bafunguye, abava habajya hariya, tugeze ku ndwara y'ibicurane irimo kubica bigacika ahantu hose. Iyi ndwara y'ibicurane, ibite by'indwara y'ibicurane muri ubundi iyi grippe, iyi ndwara y'ibicurane kandi nahoze nimo kugira gutya nuko akazuba ngiye ku kazuba bikagabanuka, ariko ibi bicurane ubundi mu mpera z'umwaka abantu bose bari barwaye ibicurane. N'uri bya bicurane biza urumva urabirwara ukamera amezi 3 ubirwaye bidakira. Ibicurane mu Rwanda byari bisanzwe, gusa najyaga numva ababyeyi barimo kuvanga abana ngo bajya periode ngo barwara ibicurane, ugasanga ngo iyo hari ivumbi ngo abantu barwara ibicurane, ariko ibi ngibi ibicurane byaje byose ibicurane ahubwo birenze n'icyorezo. Ibicurane unywa imiti ugira ibintu byose ariko ukamara amezi 3 ukibirwaye no kananirwa no guhumeka. Ariko rero ibi bicurane nubwo byageze ahangaha, ibicurane ntago ari ibyida, ibicurane ni ibishinwa. Ibishinwa kubera yuko Ubushinwa niyo twabonye bafite ikibazo cy'ibicurane cyakomotse. Abashinwa bafite ibintu byinshi byiza bakwirakwiza ku isi, ariko barimo baranakwizaho ibibazo byinshi. Abazungu bazanarimbura isi, bayirimbure bayikureho burundu. Nta muntu creatinga virusi akayizana n'icyo ko bayicreatinze, si indwara nk'izindi zose. Mbere y'uko bayicreatinze nta kintu mbizi, ntabwo nababonye bayicreatinze kugira ngo iveho. Uribuka ko kugira ngo iveho coronavirus Vladimir Putin yayikuyeho. Ariko umufana wa Putin ntabwo ni umufana wa, yaravuze ati guma mu rugo n'iki byose abantu musubira mu mirimo. Ibihugu byose siho byahera basubira mu murimo ko Putin abivuze. Igihugu cyera kuvuga covid itabayeho kubera ko Putin yabivuze ikavaho. No, covid yabayeho ariko yari agakino ka politike, kuko cyagiye ibihugu byarafunze n'iki bamaze gukora gukingira. Putin nawe ati covid musubire mu mirimo bose barafungura. Si ibihugu byose byagiye bifungura. Covid nani Putin ategeka isi ku buryo avuga ngo ibintu biveho, igihugu cyera gifunguye cyagiye ngo yaremaga isi akajya banga ibi ngibi ngo bibeho ngo bigata bibaho ngo nabiriya bibeho ngo bigata bibaho. None ngo Putin naraba covid hitivo yaravuze ati iki ni igicupuri mugire mufungure n'abandi. Nuko abashinwa niba ari uko wenda bagira iminite nkeya, ntago mbizi abashinwa na product zabo zibaza ubuziranenge bari bukeya, buriya n'imibiri yabo rero kuba bifite ikibazo kuko virusi niho zituruka. Ibicurane nabo byabatatse byamaze kuba byinshi kabisa, urabona ko bishyushye mu wemera ko none ni nahabyahageze rero. Fani wemera ko ku bijyanye na politike niyo virusi bayizana mu Bushinwa akaba yitangira mu Bushinwa. Politike y'ibicurane se bande bayizana se buri cyare wenda birashoboka, ariko ntago nabihagarara buriya ngiye nkunda kuvuga ibintu nahagaze. Reka dusomere itangazo rya Minisiteri y'Ubuzima ryo mu Rwanda, ariko none se buraribuza gute n'Ubushinwa kandi twavuga. Reka dusome itangazo kugira ngo n'abaturage badukurikiye bumvire itangazo, niba utanaryumvishe umenye ko ubu ngubu hari icyo Minisiteri y'Ubuzima iri gutangaza. Ubuyobozi bw'ibitaro bikuru bya Kaminuza bya Kigali buramenyesha abakozi, abarwayi, abarwaza n'ababagana bose ko muri iki gihe hagaragara ubwiyongere bw'indwara y'ibicurane. Buri wese rero arasabwa gukomeza ingamba zo kwirinda no kurinda abandi. Icyitonderwa nyine icyambere, ijisho ry'umuturanyi mu Rwanda se ntibisanganywe bibe hose rero bireke kuba mu mutekano gusa bize no mu ndwara. Hagarutseho gucunga yuko ntaba ari wowe, ntaba ari nge wanduza cyane. Ugomba gusigamo intera
ya metero 2 hagati yawe n'undi muntu nta byo gukora naho mu bigire ariko uyu muco wacitse mu Rwanda se n'abandi bagikora naho biga abantu bambaye kwambara agapfukamunwa abaye civilize urumva abantu bambara by the way turi no mu gihe cy'izuba bambara agapfukamunwa hari ivumbi no kwirinda n'ubundi kugira ngo wirinde byose n'ibicurane bitagufata n'ivumbi bura naga ikintu cyiza yangiza imyanya y'ubuhumekero bari kubwira n'abantu uti kwitsamura n'inkorora nyabona nimba uzi ko ubifite ambara agapfukamunwa za virusi z'ibicurane zigendera mu mwuka cyane ambara agapfukamunwa wirinde kugira ngo utanduza abandi hanyuma nyuma ya byose no gukaraba n'isabune n'amazi meza kugira ngo wirinde kugira ngo urinde n'abandi nabawe nyabona ababyeyi mufite abana nibivuye mu kazi gera mu rugo karaba intoki naba bandi bagenda bikora ku mazuru aho babonye ntago ari ibintu byiza biracyabibyara marabo njya mbona mu mihanda akabona ibintu bitibashye babicikeho rero babicikeho kubera yuko isuku ni ingenzi cyane kandi no kwirinda unarinda abandi ni ingenzi cyane hano mu Rwanda cyakora twa tumaze kugira umuco mwiza wo kwirinda indwara discipline yaraje ubwo nabo bari batarajya ku murongo w'abandi nyine bongere bagaruke ku murongo ariko Fani hari abantu nabonye barwaye no grippe nta gisanzwe pe irazi ukagira ngo ni malaria iyi grippe iteye nabi cyane kubera yuko irimo irafata nk'izindi ndwara umuntu akaremba agacika intege umuriro gakorora ibintu bikaba bibi cyane rero ubundi buriya iyo urwaye uzarebe nk'abari abantu basanzwe barwara indwara zidakira ikica bari abantu ntabwo iba ari iriya ndwara kenshi ni ibyuririra kuri ya ndwara kubera ko abasirikare baba bamaze gucika intege ni grippe rero ica intege umubiri bikaba byatuma n'ibindi bibazo ku ruhande byuririraho abantu rero birinde barinda abandi cyane abantu barwaye grippe mukore sport ababasha kujya muri kasauna mujyeyo ewana ubundi mu ibintu bishyushye nta bintu byo kujya mu birugo wiryamire n'uwiryamira uraremba kora sport mu bintu bishyushye akora sport wowe jewe nkora mucaka njya muri gym yes byo ni ibintu byiza cyane abarimo kujya rero ako sauna nagari sauna nagari nshaka kugabanya nyine kugira ngo ngira ngo imyanda iri mu mubiri isohoke ari nangiye kureba ibintu ahantu bibona byaragiye nyine kubera gym ni akazi kayo abantu badukurikiye mufite amajimu muri kuza ngo bamamarize abantu bafite amajimu tubahuze n'abagomba gukora siporo kugira ngo birinde kandi barwanye ibicurane byateye hanyuma kandi business zabo zigende neza urwaye ibicurane akabona afite ibyo bimenyetso no kwitura kujya kwa muganga kugira ngo bamufashe burya kwivuza ni byiza cyane kwivuriza ku gihe iyo wamenye ko warwaye ugahita wihutira kwa muganga ni byiza ubwo rero tunabibutse yuko kwishyura mituweli de sante ari ingenzi ntibayishyura barayishyura ariko abantu buriya hari abantu batajya bishyura mituweli bategereza ko babanza kurwara bishyura mituweli ubu turi mu kwezi kwa mbere mituweli tuyishyura mu kwa gatandatu no mu kwa karindwi ariko ugasanga aya mezi yose arashize umuntu atarishyura mituweli se warayishyuye yewe nyishyura mbere ugomba kuyishyura ahubwo hari akavidewo nabonye umuntu avuga ati njyewe imana yambujije kwishyura mituweli sinese abana nibarwara imana yaheze iyo kubujije kwishyura mituweli kubuza no kurwara aramuga ati abana bawe se nibarwara ubapfuye ngo ni imyumvire itari myiza niba hari n'umuntu utekereza yuko imana ishobora kumubuza kwishyura mituweli cyangwa kumubuza kubaho neza umuntu yaba arimo kubeshyera imana sintekereza ko ibyo bintu imana hari ugira ubwishingizi nimba udakoresha mituweli koresha rama icyo dushaka nuko nurwara nturembere mu rugo kandi abajyanama b'ubuzima tubonera tunabasuhuze bakora akazi gakomeye cyane ko turabasura sosiyete tutadisubiza ba mudugudu ba gitifu w'akagari abayobozi b'abanze uzi kuva muri quartier kumva umuyobozi w'isibo yacu cya kintu bavugiramo cyitwa gute mikoro bayita ngo nabavuza nduru oya ni abanyamakuru nabo babise abanyamakuru ni abanyamakuru kiriya kintu abatangazamakuru bo mu masibo no mu makaritsiye turabashuje cyane rwose bakora akazi katoroshye gisesuza mutwara so wanjye twa Juvenali megafone abantu rero batwara megafone muri quartier bagenda bakangurira rubanda kwirinda ubu ngubu barimo barakangurira kwirinda iyi ndwara yateye bose turabashuje cyane nawe batubwira ati hari umuganda nibo batubwira ngo hari inteko y'abaturage kandi ujya mu nteko y'abaturage rimwe na rimwe iyo ndi mu gace irimo kuberamo wikomera agace ugezemo ariko nibyo kubera kuko mba ndi mu kazi akenshi ariko nyine iyo ngeze mu gace ndimo gukorera mu gace ikahaba ngomba kuhagera nkumva birimo kuhavugirwa nkitabira niyo yaba atari mu kagari kanjye cyangwa mu gace ntuyemo
ahagera nkumva irimo kuhabera kubera buriya mu Rwanda dufite system iri decentralize usanga ibirimo kubera muri kano karere akenshi abyo bikorera no muri kariya kandi rwose twese bitureba aho waba ugeze hose biba bikureba rero abadukurikiye tubashishikarize cyane kwitabira gahunda za leta cyane rwose mwitabira gahunda za leta tunabashishikarize cyane gukomeza kudukurikira ku Bivugwa TV no ku mbuga ya Feza ku bivugwa.com no kuri feza.com abafite business zanyu munaza tukabamamariza hanyuma rero muri comment muratubwira muduha ibitekerezo ku ngingo tuba twavuzeho hanyuma mukanatwandikira niba hari icyo mwifuza ko twazavugaho ubutaha tunashimira cyane abamaze gutwandikira hari ibyo baduhaye ibitekerezo turimo kubisoma turaza kugira icyo tubibabwiraho turabitegura neza tuzabiganireho mu biganiro biri imbere reka tubwire dukurikiye ko niba hari igitekerezo cyangwa se inyunganizi cyangwa se insanganyamatsiko runaka ushaka ko tuganiraho cyangwa icyo ushaka kutubaza watwandikira rwose wajya muri comment ukatwandikira twe turasoma hanyuma insanganyamatsiko ushaka tukayiganiraho ntabwo ari ibiganiro gusa dukora ubusesenguzi nk'uko twabibabwiye tuzatuganira ku nsanganyamatsiko twateguye cyangwa se iyo mwadusabye ko tubabwiraho tuyiganireho na family tubabwire ubu rero umwaka utangiye neza niyo mpamvu ubona dutangiranye sije zishyushye nk'izi ngizi ariko ibyiza biri imbere ikiganiro cyacu rero ibivugwa kigeze ku musozo katubashimire cyane abo twabanye muri iki kiganiro tunabararikire kuzakurikira ibiganiro bindi bikurikira njyewe na Rifani ndi kumwe na Pajojo naho utaha murakoze cyane bye bye so much